Yes, reka nongere nguhe ikaze wowe ukurikiye Muvunyi TV, mwisubiza aho uherereye hose, wowe uri mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba, nawe uri mu mujyi wa Kigali, manzi neza ko unkurikiye gatanu kuri gatanu. Abantu bari mu ntara yacu ya gatandatu, diaspora, ngo tubasuje kandi twizera ko bameze neza nta gushidikanya. Niba utanameze neza, nkubwira ngo wihangane, ntabwo ariko bigomba gukomeza kugenda umunsi ku wundi, birahinduka wanamera neza cyane. Ni ikaze ngiye guhereza kuri televiziyo ugiye kubona mu maso yawe kandi uzajya ukurikira ibiganiro byayo umunsi ku wundi. Ni Muvunyi TV. Ngira ngo benshi mwari musanzwe mumenyereye, yaba ku macano atandukanye yo nagiye nyuraho, abakunzi banjye nungukiye kuri 3D TV, yaba abakunzi banjye bo nungukiye ku rugendo. Ngiye kubabwira ko noneho rwose imitima yanyu, amaso yanyu muyahange kuri Muvunyi TV, mujye mukurikira ibiganiro byose ibyo nabahaga umunsi ku wundi, aho nabibaheraga hose. N'ubu ngubu nicyo kintu kigiye kuzajya kibera aha ngaha kuri Muvunyi TV. Ntabwo nzajya kure rero ya bya byishimo byo nabahaga abantu musanzwe munkurikira baba bari Burundi. Nagiye mbona comment zanyu muvuga muti: "Muvunyi, kumaze iminsi warabuze." So niyo mpamvu ngira ngo mbanze nongere mari impungenge abantu. Ntabwo navuye muri iri tangazamakuru nk'uko bamwe bari barimo kumbwira bati cyangwa warabihagaritse, wabivuyemo. Oya, ndacyahari, nta naho nteze kujya. Na bya bindi byose byo tuba twumva impande n'impande ngo runaka asigaye yarazimye, ntabwo arimo gukora, babwira ngo noneho ubu ndahari kandi naje n'ingufu nyinshi zifatika cyane. So ikigiye gukurikira wowe, niba rero urimo kureba kino kiganiro, ikintu ngiye kukwisabira cya mbere kuruta ibindi bintu byose, niba utari wakora subscribe, banza ukore subscribe. Kandi ntabwo nkubwiye ngo aho narindi ndavuze ngo uveyo, oya, naho hagume, naho hagume. Ahubwo reka dukomereze urugendo rwacu, turukomereze aha ngaha kuri Muvunyi TV, naho nizeye neza ko izajya ibafasha yaba kuryoherwa mu matwi yanyu cyangwa se kungukiramo inama nyinshi cyane zitandukanye bitewe n'ibiganiro nzajya nkugezaho umunsi ku wundi. So rero ikintu kimwe kirimo cy'ingenzi, mwagiye munyereka ko munkunda aho nabaga mperereye hose. Ikiriho rero n'ubu ngubu nibwo ngaragariza urwo rukundo, murunyereke. Wowe ndashaka kuza kureba, uze kuza kurangiza kureba kino kiganiro uhita ukanda subscribe, cyangwa se na mbere y'uko ukireba wowe banza ukande subscribe. Notification zizajya zira zikugeraho umunsi ku wundi bitewe nuko ibi biganiro byacu bizajya birimo gusohoka. Ntabwo ndi bubatere irungu nk'uko bisanzwe, ni kwa kundi kwa uploading, yaba mu gitondo, yaba nimugoroba, umunsi wari wose inkuru ziri update. N'undi wese wabona inkuru aho aherereye hose, biri amahire azajya ahita ampamagara ambwira ati: "Muvunyi, rwose ndashaka kugira ngo ibi byishimo nawe ubisangize abandi banyarwanda bose udaciye ku ruhande." Nzajya nkwitaba na yombi. Mfite abakunzi benshi batandukanye bose biragaragara, ariko nanone kunguka abandi biba ari ingenzi. Iyo ufite inshuti biba ari byiza, aba ari kimwe, ariko kunguka iyindi byo ni ikindi cy'akarusho. Ubundi abahanga bose bajya bavuga yuko byanze bikunze ku munsi uramutse ugiye wunguka umuntu umwe byaba ari iby'agaciro, kandi byaba ari ibintu byazagufasha mu minsi izatambuka. Buri munsi, buri munsi, buri munsi ugenda wunguka umuntu. Inshuti zanjye rero dukora umwuga umwe, abakora kuri YouTube cyangwa se abandi bakora ibitangazamakuru mu nzira zitandukanye, ni ubufasha bwanyu kugira ngo tubashe kuzamukana. Aya mashyari tuba turimo kumva agenda agaragaramo, twebwe ntazaturange kuri Muvunyi TV. Tujye twihorera mu byishimo, umunezero wacu ariwo twibereye umunsi ku wundi. Njanga kugira ngo nzajye mbaha ibyishimo, mbahe umunezero aho uherereye hose. Rwose mbabwira ngo kanda subscribe, ukore share y'ino televiziyo kugira ngo ibashe kugera ahantu henshi cyane hatandukanye. Nanjye ibiganiro ntabwo nzasiba kubiguhereza umunsi ku wundi. Ndagushimiye rero wowe urimo kureba kino kiganiro kigiye gukurikiraho. Niba utari wakora share ku bandi bantu bose ngo kibagere, kwita ubikora aka kanya. Ndabashimiye cyane. Njyewe ni Muvunyi Joseph, nk'uko bisanzwe tugiye kuzajya tubana aha ngaha kuri Muvunyi TV. Murimo murabyumva ko ibintu byose byajemo ba Muvunyi vunyi vunyi vunyi. Sawa sawa.